Hello, Pastor. Hello, turavugana nande. Ni Rubanda. Rubanda, tugufashe gute? Bose Pastor imfasha mfasha unsengere muri iyi minsi ndi umusore ufite udufaranga dukeya ariko rwose ndatereta bakanyanga mfasha mfasha rwose unsengere icyo kivuzo cyinshi imbere y'Imana nange mbona umugore twabana. Rubanda, byibuze ufite amafaranga? Oya, mfite udufaranga duke. Na mugore uteze kubona Rubanda kuko abakobwa bubu bakeneye abahungu bafite amafaranga. Kandi natwe dukeneye cash ngo tubone uko none se ibyo nabyo babirebaho nakuna Imana yaca inzira byibuze bakaba banyemera ariko bitagendeye ku mafaranga koko Pastor Imana ifashe uwifashije Rubanda shaka inoti.